nama bismu n'iraramu ririya wa soratisaramu arasurira reka ntange na odiyo kugira ngo byumvikane kuko hari abantu kugira ngo bumve bisaba ko n'umuntu abaho odiyo ariko ibintu nanditse birumvikana ku muntu usoma yitonze kufunga iminsi wishe mu kwezi kwa mabantu uri kwishyura urugero ukavuguta kwishyura iminsi itandatu nyinshi ariko ugahita ushyiraho n'umugambi uti ndi no guherekeza muri make ugafunga iminsi itandatu yonyine uvuga uti birahurira hamwe no guherekeza byose njyandikirwe ibyo ntabwo bishoboka nicyo turi kuvuga kugitemewe ni nk'uko umuntu yavuga ngo yinjiye mu musigiti agiye gusarira kebyiri z'isohane ya sohne cyangwa arafa hanyuma akavuga ngo ashyizeho n'umugambi wo gusarira kebyiri zibanziriza ibyo ntabwo bibahuga guhuza iniya y'isohane y'itegeko n'iya sohne ntabwo bibahuga cyangwa se guhuza niya yo gusiba iminsi ya ramadan unayifatanya n’imiya yo gufunga iminsi ya sunna nko guherekeza ntabwo byemewe ariko urugero umuntu ashobora kuba ari guherekeza iminsi gusiba iminsi yishe mu kwezi kwa ramadan bigahurira no kuwa mbere wari uri mu bantu basanzwe bafunga kuwa mbere kiragiye n'ubundi ubona ibihembo byo gufunga no kuwa mbere kuko n'ubundi wari uri mu bantu basanzwe bafunga kuwa mbere no kuwa kane naho kuvuga ngo uri kwishyura iminsi wishe mu kwezi twa rama bantu ngo urino guherekeza byombi ibyo n'ibyo turi kuvuga ko bitemewe naho kuba wakwishyura iminsi wishe mu kwezi twa rama bantu ukayishyura biri muri shawani biremewe ibyo nta kabuza isomo turiho ni uguhuza imiyo ebyiri n'iyo yo guherekeza na n'iyo yo kwishyura icyarimwe ibyo ni n'ibyo turi kuvuga ko bitemewe b'abana